nta kindi kabisa. Azabeho uko Imana ibishaka nanjye nzabaho uko Imana ibishaka. 30,000 francs zitamufaria kitu. Yago, God bless you my brother. Mani gumugisha ibyo wakoze gusa warabikoze kubera umutima wawe, kandi uwo mutima wawe w'ubugome uzawuhamana. Ngiye nta bugome ngira. Kandi iyo mbivuze abantu bamarangamutima ngo yakamwana ngo buriya yasinze ngo yihenuye kuya. Nkwihenura hose, nkwihenura ubundi ntacyo navuga. Kubise muganga wari kukujyana? Kubise muganga wari kumvura, ntabwo nakubise wari kunjyana. We yari kunestingira hano nkahita ngenda. We ni utanga ibyakubonye ibisubizo byose. Mitamurya amajido rero aravuga ati oya tazakubita abazungu babandi wowe bawitonze usubiye mu nkambi. Fine. Kutavuze n'inyogosho nshya se. Ni original. Ewa. Mwaka mpya na mambo mapya. Yeah. Yakamwana hari ahantu duherutse kubona ikiganiro cyawe uvuga ko bya bintu by'indaya ya mico mibi yose twakubonaga mu ngo byahindutse. Wani ko kuri ngiye ibintu by'indaya naraparitse ko naje kureba nsanga indaya ntacyo zangiza. Ko wishize indaya ziri mu mujyi wa Kigali. Nta nihe wazageza mu rugo iwanyu mu cyaro. Mbwira n'abantu bose b'abavantara bakora mu mujyi wa Kigali. Nimutirinde indaya ziri mu mujyi. Nta n'ipantaro uzageza mu rugo. Yakamwana ushize ubwo birukana bwa interview kumwe n'umunyamakuru wacu Seti tugiye kutazigera reka indaya. Ubu byarahindutse. Ariko umuntu wifatira icyemezo ntabwo bagusengera cyangwa se ngo ujye mu bapfumu cyangwa se keretse ari Imana yabigufashije mu nibwo wifatira icyemezo nyacyo. Nabo baragusengera naho ugiye mu bapfumu ntacyo byakumarira. Wowe ni Imana yabigufashije muri. Ngewe nta nubwo ari Imana ni Imana. Ariko ninjye wafashe icyemezo ngewe ubwanjye ku giti cyanjye. Nta n'umuntu wabingiriyemo inama cyangwa se ngo kubera umuntu runaka cyangwa se ngo hari undi gutinya ngo wenda atazanyirukana cyangwa se wenda hari umuntu wagira icyo amfasha ngo nahindutse kubera ko hari icyo amfasha. Oya, ngewe ubwanjye ku giti cyanjye. Umugore wapi? Umugore ubu ndamufite, turi muri fiançailles. Bamwita Muhoza. Mu minsi iri imbere nzamugaragaza hano ku Karubanda. Muhoza. Oya, Muhoza aje nyuma ariko arasanzwe ari inshuti yanjye. Ariko we ni wa muntu kabisa dufitanye gahunda yo kuzarushinga biri seriye. Pana bya bindi byabakeza ngo yakamwana ngo yatwitse oya. Uriya turi mu rukundo ruri serious. Muhoza tuye Gikondo abamuzi baramuzi basanzwe batubona no ku macana agiye atandukanye. Nizo mbitwa turi kumwe kuri yawe. Ntabwo ari bya bintu by'agatwiko. Ni ibintu biri seriye, ntabwo ari bya bintu bivuga ngo bya bintu byanjye na Keza ngo twatwitse hani muntu uriye. Umuntu kabisa ntabwo yabazi bya bintu wakoraga mbere. Arabizi. Arabizi rwose, arabizi kabisa. Azi gahunda dufitanye. Ntabwo ari ugushakisha. Yakamwana ntabwo ndi buce ku hanze hari amakuru yuko avuga ko wakijije kubana bakubona ujya mu rusengero. Ibyo bintu ni byo. Oya, ntabwo icyo gihe kiragera ariko nikigera bazabibona. Ariko ntabwo biragera. Niba wenda nihaniye indaya ngo nakijijwe ngo njye kubeshya abantu ngo nakijijwe nka bya bindi byabariza bajya kubeshya abantu ngo bakijijwe ejo ugasanga bari muri byeri nanone. Oya, njyewe icyo gihe ntabwo kiragera rwose.
ibintu byo kujya ndimanganya abanyarwanda ngiye nabivuyemo. Nta kindi cyabinteraga ni content. Twe tuba turi mu kazi, mu gihe rero turi mu kazi umuntu akaba afite channel ye agategura content. Urabizi kuri abantu bose muri iki gihe bari guhigira kuri YouTube. Niba umuntu yateguye content rero azi ko ari iri bumutwikire, bo nta kindi baba bashaka, abashaka ikintu kiri bumwinjirize. Niba ari bukora ikintu kikarebwa ni content yateguye. Ubwinyungu abafite nuko gusa umwinjiriza. Wakwambara ubusa, wakwambara iki, uwagwaye akazi wabashaka kwinjiza, ibyo ntabwo biba bimureba. Nose nta buryo ubona hano aba basire bambara ubusa bakajya kuzunguza rwose hazarani ku karubanda. Ntabwo ujya ubona ku ma Instagram bapostinze aba bakobwa bambara ubusa, n'ubwo babona se nuko ari byo bibinjiriza. Buri wese igihe umuntu abashaka ikimwinjiriza ni content. Rero ibyo ntabwo wavaho ninjye wabyiteraga, byaterwaga n'uwaneguye n'uwateguye content. Ukuntu nawe ushobora gutegura ukambwira ati uyu munsi urankenera muri ubu buryo, ko wateguye niko ngomba kukwatingira. Ni content serious. Nose ubu najya mu ndaya, tuvuge n'indaya rwose nazijyagamo, ariko nazijyagamo mvuye imbere ya kamera. Nose wajya gutereta indaya ukajya guhamagara umunyamakuru ukajya bukasetinga kamera, yani content aba ari agatwiko. Uretse ko wenda nyuma behind camera nshobora kujya gutereta indaya bisanzwe nkuko n'undi wese yajya gutereta indaya bisanzwe, ariko byo babona imbere ya kamera bari umuteguro. Nose niba dukinnye wenda ndi gutereta mabuja, for example turi gukina filime bagategura script ndi gutereta mabuja, ndi kumusaba kukimara amafaranga uko mwabibonye. Nose ubwo wabwiranye kubuja ngo naguye kukimara amafaranga, ariko niko script bayanditse kandi uba ugomba kuyatinga uko yanditse. Niko yabimeze. Uburyo buriya kubwatinga ino yakarwose wakihangana ukavuga uti oya. Oya nsamujeho mu buzima busanzwe tutari kuri tele nta musamura, ariko mu gihe turi gukwakitinga ugomba kwakitinga, ariko bana ngo bari aba acting nyine. Oya nyine hariya tuba turi gukina kugira ngo nyine turyoshye umukino, ariko mu buzima busanzwe ambwiye ati yakangwe no nkubonje ntabonja da. Se mabuje ujye ubona hari icyo atwaye, si icyuki se none se, ahubwo uramwumvuje ari no mu bukwe, ari mu bukwe Cyangugu. Se mukumbura sinzi n'igihe azazira. Muza afite ikibuno giteye neza nk'icyo nkunda, nkuko nabibabwiye. Ndi umukobwa ufite ikibuno rwose gitubutse kandi kiri kuri kare, kiri kuri 40 kuri 40. Ikindi muhuza face ni sawa, taye ni fresh. Mukuvuga muhuza ari mu bakobwa nifuzaga kubera taye afite, size ye kabisa ni uji kuri ngiye. Ikindi n'umutima afite, tutaramurana igenda cyamutestinga, ariko kugeza uyu mwanya muhuza rwose ni byose kuri ngiye. Banjye bwanye ku giti cyanjye content ni content, ariko barabategura content nabo bajye bareka gukabya. Twamuguye gitumo, yakatumufatanye n'indaya muri douche, yakatumufatanye n'indaya muri toilette, yakindaya mukubitiye mu kabari amumena ijisho. Zira content rwose mugabanye guhera uyu munsi. Urabona ko muri kumbona mu koti, ubu nahindutse ntago nkiri wa wundi. Mumbabare mu mateguragize content, niba ari interview bana ujye ukoresha interview, apana kunegurira ngo kwa kuni munegurira indaya nk'eshatu ngo yakari hagati y'indaya eshatu yakatwamuje n'indaya ebyiri
ibana ibyo bintu kabisa mwaba YouTubers mwe mugabanye kabisa mugabanye uwo murongo nabaye nkushize ku ruhande bona umuntu ukunda kunkoresha izo content ni umuntu bita Siaka kuri Dream TV. Siaka ubundi zira content niwe muntu wa mbere wazinkoresheje imbere zira gitumo za Siaka yazinkoresheje inshuro nyinshi cyane n'abandi bafatiraho ariko impamvu ya Siaka nuko zamutwikira bibira bibora rega abantu barabikunda kandi abantu babashaka ibintu bibagabanya stress niba umuntu yitahiye yinaniriwe akigira kuri YouTube abashaka ibintu bimugabanya stress zira content rero za Siaka zaramutwikiraga abandi bagiye ubona ko bagenda bazidukoresha ahantu henshi kuko zaratwikaga abantu b'ikijyarega ntago bashaka ibintu byo kubigisha urabigisha ikisi ko abantu bose bafungutse mu mutwe ikintu baba bakeneye gusa ni ibibagabanya stress bakigira kuri YouTube bagaseka umuntu yaba afite stress ibintu nk'ibyo aho inyigisho zo guhindura abantu wahindura nde ko abantu bose bakembye ko bariwe ko babaye abagore usanga umuntu w'iki gihe nubwo mwamuvukana nta kintu mwavugana nubwo mwamuvukana reba ibyawe nawe areba ibye bose barangana nuko ntazi umubare ariko narahemukiwe inshuro nyinshi kandi mpemukirwa n'abantu uretse ko hari n'abangiriye neza nabo barahari so niba wenda abangiriye neza ari nk'abantu 100 n'abangiriye nabi ni 100 nukugereranya ariko ko ntago nzi umubare ntago nagiye mbandika ngo mbamenye nukugereranya kubera ubuzima nanyuzemo kandi naho ukundwa na bose nta nuwangwa na bose ushobora kwangwa n'abantu muri quartier ariko ntago haburamo bakibagukunda abangiriye neza ni benshi cyane nta nubwo namenya umubare by'umwihariko ari nk'umuntu wandize baza gushimira by'umwihariko na n'ubu niwe nyesha ubuzima bwanjye amwita Vieux Soir datuye Gisenyi nabaye mu kigo cye cy'imfubyi niwe wandeze muri Kongo ko nyimvuka muri Kongo yari afite ikigo cy'imfubyi bita Ferdinandosho hari Igoma nicyo kigo nakuriyemo ko abyeyi banjye bapfuye mfite imyaka hafi 8-7 gutyo mfite n'abarumuna banjye 2 bankurikira uwo mupapa by'umwihariko niwe mbanza gushimira mu bantu bangiriye neza ko niwe wandeze niwe nyesha ubuzima bwanjye kugeza amagingo aye n'abandi barari bangiriye neza ko navuye aho ngaho hari n'undi mukecuru bita Tanaziya Nyirabagisera Tanaziya wari Gisenyi nawe yari afite ikigo kirera imfubyi bita Orphelinat Nord de Nyundo nawe yarandeze nkigera mu Rwanda mva aho ngaho nisubira mu nkambi mu buzima busanzwe abo bantu ndumva mu bantu bangiriye neza ko umuntu akurera tarakubyaye ntacyo apfana nawe ntaki urumva n'abantu bagaciro kuri ngewe ujye bavugisha birumvikana turavugana cyane n'abana babo si ngombwa rero nkubaze ngo wakugiriye nabi ibyo ntabwo ari ngombwa kuko n'ubundi twavuze ko bahari abangiriye nabi bo barize barahari benshi cyane hari abandasha amaguru hano dukomeze tujye mbere abangiriye nabi bo abantu barakoze n'Imana bababarire kuba baragiye nabi nawe ndababariye abakunzi banjye abafana banjye so nibankurikirane ku Nyarwanda uretse ko yakanyawe nyine ica ku Nyarwanda Cinema so bankurikirane ku Nyarwanda Cinema bareba yakanyawe yaka original yakamwenyewe muri make mwenyewe imihindukire yawe yaka tuyigarukeho cyane uragira uti nahindutse
haba mu myambarire biri kuboneka ko wahindutse. urabona iri kote se kanimagi nanga muhabonye ko Nyarwanda Cinema YouTube bozala kulandanga penza na YouTube bozala gutala Inyarwanda Cinema boko ya komuna yaka nyawe isangayi ngayuyu Muhoza ntagaruka kuguhindura kwambika amakote yaka Muhoza oya Muhoza ntabwo turabana ariko turi kubitega. Erega wowe wanze kutubwira exactly ikintu cyatumye ufata umwanzuro wo kuvuga ngo ndahindutse. Sinzi impamvu uri kukinyura ku ruhande. Niki cyatumye ufata umwanzuro wo guhinduka? Nakubwiye yuko umuntu ahinduka bitewe n'impamvu. Ari abantu ushobora no gusengera ukabagira inama ukajyana mu nsengero ariko bikanga, ariko umuntu we wenyine ku giti cye niwe wifatira icyemezo akavuga ati bana ibi nari ndimo ngenda biparitse. Umuntu agahinduka bitewe n'iki umutima nama we. Ariko nose n'abana b'abakiruzi hano bananiranye baba mu biyobyabwenge bajyana niwawe ariko bikanga akagaruka akabisubiramo, ariko umuntu wenyine yifatiye icyemezo. Nkanjye ubwanjye for example kera nanywaga urumogi ariko nta muntu wigeze ambwira ngo yakarikura urumogi. Ngiye ubwanjye nafashe icyemezo ndavuga ati urumogi ndaruhagaritse bitandureka gutyo nta n'umuntu bimbwiye kandi narunyweye imyaka n'imyaka, ariko kugeza ubu ntabwo nshobora kunywa urumogi. Ariko mwe n'umuntu ari kurunga nakururaho imyotsi ibiri, ariko ntabwo nafite amafaranga ngiye kurushaka ko mbere nabaga narubuze nkaba nafite n'imodoka nkajya kurushaka paka ndubonye, ariko kugeza ubu urumogi nabaye imparitse. Niyo mpamvu rero guhinduka kwanjye nkubitekerezeho cyane. Ngiye ubwanjye ku nta kintu runaka cyakubayeho cyatumye uhinduka yaka? Nta na kimwe rwose utagira ngo wenda ni by'amadosiye wenda bya bindi byacu byo kujya muri Amerika wenda ngo biri hafi testing. Niyo mpamvu ngiye ubwanjye kubera kwitekerezaho n'ubuzima bwanjye naho nkeneye kugera, ngiye ubwanjye wafite icyemezo, ngiye ubwanjye ufite icyemezo. Urahinduka neza nta kintu kiguhinduye? Ntacyo na kimwe. Okay. Yakango utuye Kansas. Niho mba mu buzima busanzwe ubu yakatuzi ngo atuye Kansas. Kansas. Niho utuye niho baruye niho mbarwa ko narahagera ngiye ubu ngubu nta nubwo ngiye nyibarwa hano mu Rwanda. Ngiye mbarwa Kansas nuko narahagera Mississippi City ama American bro. Ejo wenda ndi kumwe n'abagana bagatsiri na ba Munyanziza. Munyanziza we turaturanye gutya yaranambwe ati wowe geto yawe muri Amerika, inzu yawe muri Amerika tuyigeraho buri munsi. Umukecuru wanjye arahararika, umukecuru wanjye uvukana na mama twari kubana araharariyo. Uretse yanze kwibamo wenyine abana n'undi mushiki wanjye wagizeyo mbere ngo ningerayo nibwo tuzahita tubana mu nzu irahari. Inzu yanjye ngiye uri Kansas Mississippi City. Igihe cyo kugenda urakizirero cyangwa nuko ugishaka kwimirira neza hano iwacu aho uzashakira uzagenda? Nta gihe cyo kugenda nzi, uretse yuko ngewe dosiye yanjye narasoje process zose zo kujya muri Amerika narazishoje. Igisigaye gusa ni firimbi ya nyuma bakamamagara ati yaka vayo medical check kwa muganga no guhitanurira indege. Nta kindi gisigaye, nta bindi nzaca. Gahunda zose nabonanye na migration wo muri Amerika, pana migration hano i Kigali. Migration wo muri Amerika aza rimwe mu mwaka. Ngiye twarabonanye, uri iyo wabonanye nawe wahita nanabikubwira naho uzajya akubwira ati tayari ubu ngubu ukimara kubonana nanjye ubu baye umunyamerika. Wahavuga tujya muri Cultural Orientation for United States, umuco muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Wavuga tujya medical check no gwitugenda. Nagarukiye medical check, narwanye n'abayobozi, narwanye n'abadokiteri. Ngiye urwanye n'abadokiteri? Nahiye bikaze, nanyweye ibyuma ndi guserebura ngo nagiye.
dogiteri aje mpita mukubita ibintu byinshi cyane, bogisi nyinshi cyane, ya migeri yanjye ibyo ubona kuri YouTube. Ukubise umuganga wari kukujyana? Nakubise muganga wari kumvura, ntabwo nakubise wari kunjyana. We yari kuntesitingira hano nkahita ngenda. We niwe utanga ibyakubonye ibisubizo byose. Mpita murya amajido rero aravuga ati oya, utazakubita abazungu b'abandi wowe bawitonze usubiye mu nkambi. Ariko twebwe dosiye zacu ntabwo zijya zirangira isaha n'isaha wakumva bampamagaye. Yakandashaka ugire amagambo abiri ubwira umuntu bita Yago. Yago nta kintu nshaka kumuvugaho, nta kintu nshaka kuvugana na Yago. Ni 30,000 azaturye tumufashe, nta kintu nshaka kuvuga kuri Yago rwose, nta kindi kabisa. Azabeho uko Imana ibishaka, nawe nzabaho uko Imana ibishaka. 30,000 francs zitamufaria kitu. Yago, God bless you my brother. Mani umugisha ibyo wakoze gusa warabikoze kubera umutima wawe, kandi uwo mutima wawe w'ubugome uzawuhamana. Ngiye nta bugome ngira, ntuzigera unabugira, nta nubwo nzigera. Umutima wawe mubi kenda wiyorobeka ngo uri umwana w'Imana, ariko so 30,000 35,000 ni franga za mingi koko. Kandi iyo mbivuze abantu b'amarangamutima ngo yakamwana ngo buriya yasinze ngo yihenuye kuya. Nkwihenuraho se, nkwihenura ubundi ntacyo navuga. Dukomeze bro. Yago ntacyo namuvuga, ntabwo namuvuga ibintu byinshi. Jya 35,000 neza ni fariyani. Zangiza kuki cyo zamarira Yago ubwo arabizi nawe umutima uramukoma. Eka mwana uko tuzatugukina na cyeka tuzatukubona hano tugifite ikiganiro tuzadukora. Icyo kiganiro tuzadukora ariko nawe wagikozeho gatoya. Ikiganiro cyitwa My Hero. My Hero ni umuntu ufata nk'intwari kuri wowe, yaba ariho yaba atakiriho. Intwari ntabwo ari ngombwa ngo ibiriho cyangwa ibitakiriho. Watubwiye ko umuntu ufata nk'intwari kuri wowe ku buzima bwawe. Watubwiye babiri ndumva, nako watubwiye abo ni abantu bakugiriye neza. Ni nawe ufata nk'intwari kuri wowe? Yes. Ufata nk'intwari kuri ibikorwa bakoze, kandi banabikoze ni n'intwari ahubwo babikoze mu bihe bikomeye. Ndashaka wongera ubashimira nanone ubareba nk'umuntu uri kubareba ko ubutumwa buzabageraho. Ndashimira papa Oswald, ndashimira n'umufasha we mama Anuarite, kuko nibo bandeze nkimara kuba imfubyi, nibo bantumisha ubuzima bwanjye ifunerali nawe no kugeza amagingo yawe. Ngabo kabisa.